Iyi ni Cyiza Real Estate, iwabo w'ibyiza byose bijyanye n'imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa n'ibindi bitandukanye. Tubafitiye amazu meza, ibibanza, amasambu, amafamu yo kororeramo no gukoreramo ubworozi butandukanye, ndetse tubarangira ahantu hose ushobora kubona amazu meza cyane y'imiturirwa, amazu yo guturamo, amazu y'ubucuruzi, aho wakodesha ukahakorera ibikorwa bitandukanye. Waba ukeneye intebe nziza zo kwicaraho zo mu nzu, waba ukeneye moto, waba ukeneye imodoka n'ibindi byose, bariza kuri Cyiza Real Estate. Thank you.
Iyi ni Cyiza Real Estate. Iwabo w'ibyiza byose bijyanye n'imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa n'ibindi bitandukanye. Tubafitiye amazu meza, ibibanza, amasambu, amafamu yo kororeramo no gukoreramo ubworozi butandukanye, ndetse tubarangira ahantu hose ushobora kubona amazu meza cyane y'imiturirwa, amazu yo guturamo, amazu y'ubucuruzi, aho wakodesha ukahakorera ibikorwa bitandukanye. Waba ukeneye intebe nziza zo kwicaraho zo mu nzu, waba ukeneye moto, waba ukeneye imodoka n'ibindi byose, bariza kuri Cyiza Real Estate. Uyu munsi kuri Cyiza Real Estate twabazaniye promosiyo. Tubazaniye ifamu nakwita ko ari ifamu idasanzwe, ni ifamu itangaje, ibyayo biri bugutungure. Ni ifamu yakorerwamo ibintu bitandukanye, twabagereye muri Nyagatare, tubagerera neza neza mu murenge wa Nyagatare, mu kagari ka Bareja, tubagerera ahantu heza cyane umuntu wese yakwifuza kwitungira. Reka nze mbabwire ibyaho nyuma yo kubagezaho iri tangazo. Iyi ukurikiye ni Cyiza Real Estate, ya kampani nziza cyane mu kubagezaho imitungo itimukanwa, amazu meza y'imiturirwa. Niyo yonyine ifite uburyo bwiza cyane yakurangira ahantu hakuri inzu nziza wigurira ikwiranye n'agaciro k'amafaranga yawe, amazu atandukanye wayabona, ibibanza byiza cyane, amafamu atandukanye, ahantu heza ho gusohokera wahigurira ku mafaranga yawe unyuze kuri Cyiza Real Estate. Cyiza Real Estate niyo yonyine ishobora kukurangira uburyo wakwibonera imodoka, niba ushaka kugura imodoka wayibona, ndetse ushobora no kubona moto, ibikoresho bitandukanye wabibona hano kuri Cyiza Real Estate, intebe nziza zo mu nzu n'ibindi bikoresho byiza byo mu nzu, amafrigo n'ibindi bitandukanye biba mu ngo z'abantu. Ikindi kandi twabazaniye serivisi nziza yo kwamamaza ibicuruzwa byawe, ibikorwa byawe bitandukanye, nyura kuri Cyiza Real Estate, umufatanyabikorwa wizewe, tukwamamarize ku giciro gito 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 utasanga ahandi. Nshuti bavandimwe, muraho neza. Ndagira ngo dufatanye mu gikorwa cyo gusura ino nzu. Ino nzu iherereye Kanombe Rubirizi. Ni ukuvuga ino nzu ni uku nguku muyireba, iri mu kibanza gifite ubuso bukabakaba hafi 600 ujya kugera 600, ndibuze kubahereza mu buryo ki bwa UPI bwa system yo mu bijyanye n'ubutaka. Inzu rero mubona ikaba ifite ibyumba 4, dushe na toilette 2 mu nzu. Ni ukuvuga imwe ariko akaba ari ikoze, indi ikaba yarateganyirijwe umwanya wayo. Ni ukuvuga rero imiterere y'inzu ni iyi ngiyi, iri ahantu ku muhanda, ntabwo iri kure ya kaburimbo. Ikaba nanone ifite saro saramanje, yego. Ni ukuvuga inzu ni iyi ngiyi. Iriya ni geti, iri muri karitsiye hatuyemo n'andi mazu, iri muri viyu yo hakurya ahangaha, aho uba ureba mu Itunda na za Gashyushya. Ni ukuvuga rero iyi niyo neighbor house.
Inzu ikaba iri mu kibanza kinini pe. Kibanza kinini. Nuko dukomeze dusa nk'abagana mu gikari. Tugana mu gikari, igikari kirimo annexe y'icyumba na salo ifite dushe na toilette mu nzu ariko ntago byari byakorwa neza. Ikagira n'igikoni. Yego. Na dushe na toilette byo hanze. Iyi niyo miterere y'inzu. Iyi ni neighborhood yayo. Ni ukuvuga nabereka ho gatoya mu gikari ho gatoya. Dore iki nicyo gikari cyayo, uko niko igikari cyayo kimeze. Niko igikari cyayo kimeze. Ubwo rero ibindi murakoze, mugira amahoro. Cyiza Real Estate ku bufatanye na Inyumba Afia. Aho ni ho honyine mu Rwanda, muri Afurika y'Iburasirazuba, Afurika yose no ku isi yose, niho uzasanga imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa, ibibanza, amazu, n'ibindi bijyanye nabyo, ndetse n'amamodoka, amamoto. Didira TV Show bakwigisha ikoranabuhanga ryose ryanye na telefone, amapassword, ama computer, ndetse bakakwigisha ibyerekeranye na internet n'ubundi buryo bwose wakorana n'ama application agenda yaduka. Ibyo byose ni kuri Didira TV Show. Ibyiza byinshi biriho n'ibizaza ni kuri Cyiza Real Estate.